uyu munsi ni umunsi wa 17 ahantu haba kure bihambaye iyo uri kwihuta usanga ukunda. Uyu musore buri gitondo arirukanka saa moya n'igice akajya muri rompuwe ya Kacyiru akicara kuri twa dutebe tuba muri rompuwe ngo hari umukobwa wabubwinga izo saha buri gihe ajya bahari. Ndirukanka buri gihe nkaza no saa moya n'igice zikansanga byambaye ndagira ngo umve amagambo n'inkuru y'uyu musore. Niyo mpamvu mbafashe pose uko filime igitangira. Umusore kutuganira aravuga ati uwo ari kuvuga ngo yaramubwiye ngo buri gitondo saa moya n'igice ajye bicaye kuri iyi ntebe muri rompuwe. Ati nta muntu n'umwe ujya wiyumvisha ukuntu bibaho bigoye kubaho uri imfubyi. Ati njyewe uyu muhanda na wicayeho ubwo abantu basaga 10,000 banyuragaho ku munsi ntagire n'umwe undeba ngama agaciro. Ubwiza bw'utuganiro tworoheje dutonya buriya hari abantu ushobora uzari abantu bakundana nta kintu kizima bajya baganira bababwirana ubusa ese wari bimumarira ikiza utuntu tw'umufite turahonga ariko nanone ngo uyu musore akavuga ati wanyigishije ubwiza buri muri utwo tuganiro duciriritse bimwe bumva ari amafuti nyine ariko bari ibintu byiza hari icyo bifasha. Ari mpamvu muri utwo tuganiro duciriritse bimwe bumva ari amafuti nyine ariko bari ibintu byiza hari icyo bifasha. Ari mpamvu muri biology bakubwira ati umuhungu n'umukobwa baganira ari ikintu bifasha kubwo. Anklets zawe zavugaga nabikundaga ijwi ndaryumva. Sasa umusore kwibuka kana gatonya k'agakobwa kabaga kari kwiruka kambaye ibirenge ariko turatuntu tuziritse ku maguru twa anklets tuburyo twasakuzagamo iryo jwi ndaryibuka. Abandi baradukunda cyane. Turi muri music festival ahantu yabereye. Halo we abona igisambo kiyibye. Halo aragikurikira igisambo kiyibye ni cya Kavukire baramukurikira. Umusore yari mu nkundo hari umuntu yabuze yari yumvishana ari gucurangira umurara yagiye soropayo kubera urukundo ntacyo atakora. Uzana bakoraho rega aramukurikirana umurara uri mu nkundo uri guteretana iyi phone irimo ipura ya saa sita akurikira ikirara cyagiye nuko dutangiye mwene ngango nawe yayifashe ntabwo yayirekura.